Yesu ashimwe, reka ngusuhuze nkwifuriza amahoro y'Imana, wowe ukunda kandi ugakurikirana by'uko urabagirane umunsi ku munsi. Imbaraga, imbabazi z'Imana, gukomera kw'Imana nibiboneke kuri wowe, Uwiteka akomeze kukwihishurira mu buzima bwawe bwa buri munsi. Uyu munsi turi ku wa gatatu, itariki ni 15, ukwezi ni ukwa karindwi, umwaka ni 2026. Uyu munsi ni by'uko urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasa. Turebere hamwe ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'Ingoma za mbere. Ingoma za mbere ibice byaho ni 4, turasoma duhereye ku murongo waho wa 10. Murongo wa 10 haranditse ngo Yabesi atakambira Imana ya Isiraheli ati, icyampa ukampa umugisha rwose, ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwawe ukabana nanjye, ukandinda ibyago ntibimbabaze. Nuko Imana imuha ibyo yasabye. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo Imana yumvishe gusenga kwawe. Imana iguhinduriye izina kubwo gusenga kwawe. Uyu Yabesi nyina amubyara yamwise Yabesi ngo kubera yuko yamubyariye mu gahinda. Yabesi bisobanura agahinda. Wowe umurikiye, hari ubuzima ubayemo, hari ubuzima wavukiyemo, hari ubuzima wakuriyemo, bwa buzima budasobanutse, bwa buzima butaguha agahenge, bwa buzima budafite igisobanuro, bwa buzima bw'umubabaro n'agahinda. Yabesi nawe nibwo buzima yari yaravukiyemo, nibwo buzima yari yarakuriyemo. Ariko Yabesi agira amahirwe, haleluya, amenya Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo, Imana yaremye ijuru n'isi, Imana nyamana. Iyi Mana amaze kuyimenya, arayizera, arayiringira, arasenga, abana nayo agendana nayo. Yabesi ntabwo yigeze acogora mu gihe cye cyose. Yabesi yabayeho ntabwo yigeze acogora kwizera Imana, nubwo yari yaravukiye mu mubabaro, nubwo izina yari yariswe ryaragahinda. Ndagira ngo nkubwire, hari igihe umuntu aba mu buzima ugasanga hari izina wiswe igihe cyakwise izina, ugasanga hari amazina wahimbwe, hari amazina kuriho, hari amazina kugendaho, mbega hari ibintu biri kuri wowe bidasobanutse. Ariko ndagira ngo nkubwire, Uwiteka Nyiringabo Imana ajya asobanura ibihe, Uwiteka Nyiringabo Imana ajya asobanura ibintu. Imana itugirire neza. Yabesi ngo amaze kwizera, ngo arisobanukirwa, haleluya, ngo amenye Imana asenga ko ari Imana ihindura ibintu. Ndagira ngo mvugane nawe wa mukristo we, isobanukirwa, umenye ko Imana usenga ari Imana ihindura ibintu, umenye ko ari Imana igica inzira hatari hari inzira. Uyu Yabesi ngo amenya ko Imana asenga, haleluya, ko ari Imana imara umubabaro, amenya ko Imana asenga ari Imana imara agahinda, amenya ko Imana asenga ari Imana ijya yimura imisozi itabimenye. Yabesi arabimenya. Yabesi amenya ko Imana imuhaye umugisha, kandi Yabesi amenya ko Imana yamuhindurira amateka. Asenga isengesho rikomeye, haleluya. Ndagira ngo mvugane nawe unkurikiye, reka nkubwire, ibibazo urimo uyu munsi, intambara urimo uracamo, nta kintu na kimwe wowe urareba ukabona ni binini, ariko ntibyabasha gukuraho umugambi w'Imana. Ni binini ariko ntibyabasha gukuraho icyo Imana yavuganye nawe. Hari icyo Imana yakugambiriyeho, hari icyo Imana igambirira gukora mu buzima bwawe, hari icyo Imana igambirira gukora mu mibereho yawe. Yabesi rero ngo arisobanukirwa, asenga isengesho rikomeye, haleluya, abwira Imana, arayibwira ngo atakambira Imana ya Isiraheli ati, icyampa ukampa umugisha rwose, haleluya. Atakambira Imana, arayibwira ngo icyampa ukampa umugisha w'Imana, ukampa umugisha, haleluya. Wowe unkurikiye ukeneye umugisha w'Imana. Uyu Yabesi yari umuntu usanzwe,
uyu Yabesi yari umuntu uraho, yari umuntu uciriritse, ariko arisobanukirwa, amenya uburyo bwo gusenga, amenya uburyo bwo gusaba Imana, amenya ko Imana asenga ari Imana umwami w'abami, ari Imana ifite byose mu kuboko kwayo, ari inyembaraga, ari inyabubasha, ari Imana ishoboye, ari Imana yo kwiringirwa. Arangije arasenga aravuga ngo icyampa Kristo we, icyamukampa umugisha rwose. Haleluya! Wowe unkurikiye ukeneye umugisha w'Imana, ibyo ukora byose bikeneyemo umugisha w'Imana, bizinesi yawe ikeneyemo umugisha w'Imana, akazi kawe gakeneye umugisha w'Imana, urugo rwawe rukeneye umugisha w'Imana, abana bawe bakeneye umugisha w'Imana, nukuri umugabo wawe akeneye umugisha w'Imana, umugore wawe akeneye umugisha w'Imana. Nari mvuze ngo ukeneye umugisha w'Imana, Imana ibeshaho ikumpera umugisha, Imana ya Isiraheli igufungurire imiryango mu izina rya Yesu. Ukeneye umugisha. Haleluya! Ukeneye umugisha, ukeneye umugisha. Haleluya! Yabesi arasenga ngo icyamukampa umugisha. Uyu Yabesi yari yarisobanukiwe, amenya Imana, amenya gukomera kw'Imana, amenya imikorere y'Imana, amenya imbaraga n'imbabazi by'Imana, amenya ko Imana iteye ubwoba, amenya ko Imana ihambaye, amenya ko Imana ari ngari, amenya uburebure bwayo, amenya imbaraga zayo, amenya gukomera kwayo. Aravuga ngo yewe Uwiteka we, icyamukampa umugisha. Atakambira Imana ya Isiraheli ati icyamukampa umugisha rwose, ukagura imbago yanjye kandi ukuboko kwawe, haleluya, kukabana nanjye. Reka nkubwire, iyo umuntu ukuboko k'Uwiteka kubanye nawe, uko kuboko kumurindira aho agiye hose. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo Yosefu bamushyize muri gereza, ngo ariko ngo nubwo bamufunze, ngo ukuboko kwiza kw'Imana kwabanye nawe no muri gereza. Haleluya! Nari mvuze ngo aho uherereye hose, ukuboko kwiza kw'Imana kubane nawe, ukuboko kwiza kw'Imana kugendane nawe, ukuboko kwiza kw'Imana kukuboneke, ukuboko kwiza kw'Imana kukugaragare. Ngo arasenga aravuga ngo ukuboko kwawe kukabana nanjye. Haleluya! Uku kuboko kwiza kw'Imana gutandukanye n'andi maboko yose. Hari amaboko y'abantu yatubayeho, ayo maboko araturemerera, ayo maboko aratunaniza, ariko dore iki, y'ukuboko k'Uwiteka kukuriho. Uko kuboko kwimura imisozi, uko kuboko kuratengura, kuraritura, kuvanaho imbaraga zose z'umubi. Uko kuboko kwiza k'Uwiteka iyo kukuriho. Haleluya! Nari mvuze ngo ukuboko kwiza k'Uwiteka kuboneke kuri wowe, ngo ukuboko kwawe kukabana nanjye, ngo ukandinda ibyago ntibimbabaze, nuko Imana imuha ibyo yasabye. Ngo uko kuboko kwawe kukabana nawe, ukampa umugisha, ukagura imbago zanjye, ukuboko kwawe kukabana nanjye, ngo ukandinda ibyago ntibimbabaze. Reka nkubwire, gusenga k'umukiranutsi ngo kujya kugira umumaro, kuko isengesho ry'umuntu ukiranuka, ko gusenga. Mwari umuririmbyi wa 49 waririmbye aravuga ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara, ngo ibihe nsenga Uwiteka bintarura mu mpagarara, ngo binyigizaho Yesu ari, ngo nkamuganyira ibyo nkenye byose. Yabesi rero nawe arasenga, ibi bihe yasenze Uwiteka byamutaruye mu mpagarara, ibihe yasenze Uwiteka byamukuye mu bibazo, bimukura mu marira, bimukura mu bigeragezo, bimukura mu ntambara, bimukura mu makuba. Ibihe yasenze Uwiteka nibyo bihe Imana yamuhinduriye izina, ifata rya zina ry'umwe wari wariswe Gahinda, ry'umwe bari bavuze ngo azapfira mu gahinda, ry'umwe bari baravuze ngo azapfira mu bibazo, Imana irarihindura. Haleluya! Iyo dusenze dufite Imana, iyo dusenze iratwumva, iyo dusenze Imana ijya yururuka, iyo dusenze Imana ijya imanuka, iyo dusenze Imana igiza, iyo dusenze igiza ikabana n'abantu bayo. Iyo habayeho gusenga Imana ijya yiyerekana, iyo habayeho gusenga Imana ijya yitamurura, iyo habayeho gusenga Imana ijya yimura imisozi. Nari mvuze ngo uyu munsi Imana y'amahoro igukingurira imiryango, kuboko kwiza kw'Imana kuboneke kuri wowe. Himbazwa nyaguhimbazwa, shyirwa hejuru,
mwami w'abami, Imana isumba byose, Imana y'imbaraga, Imana y'ubutware, Imana y'impuhwe nyinshi, Imana yumva gusenga, Imana ijya yimura imisozi itabimenye. Ndasenze nsengera uyu muntu warungurikiye, Mana rambura ikiganza cyawe ku buzima bw'uyu muntu, mubambire amahema, rambura ikiganza cyawe, umwiyereke Kristo, uyu muntu umwihishurire, uyu muntu umwigaragarize. Reka imbaraga zawe, imbabazi zawe Mana ziboneke ku buzima bw'uyu mumama, imbaraga zawe, gukomera kwawe biboneke ku buzima bw'umukobwa, biboneke ku buzima bw'uyu mugabo. Reka buri muntu wese umucira inzira, buri muntu wese umwitamurure. Mana agura imbago z'uyu mubyeyi, agura imbago z'umuntu wese umurikiye, Mana umuhereze umugisha, ukuboko kwawe kwiza kumubeho, Mana umurinde ibyago n'amakuba. Uyu muntu wari umurikiye muremera ishimwe mu kanwa ke, Mana ahagarara imbere yawe avuga ngo uri Imana, ahagarara imbere yawe avuga ngo uri umurengezi Kristo we. Uri Imana y'amasezerano, uri Imana ijya ivuga bikaba ndetse wategeka bigakomera. Nkundira uha umugisha abamama, nkundira uha umugisha abakobwa, nkundira uha umugisha abasore, nkundira uha umugisha abagabo. Buri muntu wese unkurikiye muri iyi byuka urabagirane, Mana muha umugisha uyu munsi, muha umugisha ibyo akora byose uyu munsi ubiha umugisha, izina rye uriha umugisha. Urakoze Kristo, cyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu, amen. Imana y'amahoro iguhereza umugisha, gubwa neza. Wowe ugiye gufata iri jambo ry'Imana ukarisheyaringa, byibuze risheyaringa abantu batanu, risheyaringa byibura abantu batanu, inshuti yawe rishyire kuri status yawe, umuntu wese uri burikurikirana ahabwe umugisha, kandi nawe ukirisheyaringa umugisha w'Imana ukubeho. Kora subscribe niba utari wayikora, kanda like, comment yawe ni ingenzi bambe, kanda comment yawe, andika comment yawe, ntugende utanditse utamina. Imana iha umugisha ibiganza byawe, Imana iha umugisha izina ryawe, Imana nikomeze kubagura. Ndabakunda, byukura bagirane kuko umucyo wawe uje. Shalom shalom.